Mwaramutse neza, mwiriwe, bitewe n'igihugu urimo. Ngira ngo uba wumva uburyo ndimo kugusuhuzamo neza cyane. Ndagarutse, njyewe nitwa Eric. Ngira ngo narababwiye ngo iyi channel muzajya muyimenyeraho amakuru akiri mashya mashya rwose. Ahubwo ikibazo kiri kuri wowe utarakora subscribe. Kora subscribe kugira ngo tujye duhora tubana buri munsi. Ngarukanye inkuru nshya izindutse ivugwa muri iki gitondo. Ni inkuru y'umuramyi Ishimwe Vestina uririmbana na Kamikazi Dorcas. Ngira ngo murabizi ko mu minsi yashize, iminsi itageze kuri 200 ntayo, yakoze ubukwe n'umugabo bita Idirisa. Aka kanya rero, muri iki gitondo, inkuru nibwo izindutse icicikana: Vestine wamaze kwidekarara ko agiye gutandukana n'umugabo we Idirisa. Ngira ngo nk'uko nari maze kubibabwira, ni ubutumwa buzindutse bujegeza imbuga nkoranyambaga zo mu Rwanda muri iki gitondo, bitewe n'ubutumwa Vestina we ubwe yitangiye. Mbere y'uko tubujyaho, ndagira ngo mbibutse neza ko kuva Vestina yashyingiranwa na Idirisa nta gihe gishize. Ngira ngo murabizi, ubukwe bujya kuba ejo bundi, abantu benshi bagarutse ku mugabo we ngo arashaje, ngo yatandukanye n'abandi bagore. Ibyo ngibyo murabizi byagiye bihwihwiswa ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'ubukwe ndetse na mbere y'ubukwe. Murabizi ko ubukwe bwe bwahishwe, ntabwo bwigeze butangazwa cyane. Buriya bagiye kubona babona ngo ubukwe burabaye. No mu bukwe nabonye hari abagenda babigarukaho ngo umugabo we ntaseka, ntavuga. Ngira ngo ibyinshi nyine mwagiye mubibona. None iryavuzwe n'Umunyarwanda ndabona rigiye gutaha. Umunyarwanda yaravuze ngo ushobora kuyoberwa aho aguhishe, ariko ntiwayoberwa ukwibye. Ayo ni amagambo Umunyarwanda yavuze. None koko ibyo bavuze kuri Idirisa ahari bari bamaze kubibona neza cyane. Ndagira ngo mbere y'uko mbereka ubutumwa Vestina yatanze, ndagira ngo mbanze mbibuke ko mu minsi yashize ari mu kiganiro kwa Irene yaciye amarenga y'uko bitameze neza mu rugo. Irene amubaza ngo amakuru y'urugo bimeze bite? Ndagira ngo mbanze nkumvishe uko yasubije. Byanze bikunze nawe urakuramo ikintu nk'umuntu mukuru. By'urugo rwanjye mubyihore, nimubimbaze, muzabanze mushake, ubundi murambaze icyo mwebwe, muzabanze mushake. Yego ko. Dore ka mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane, uzaba uretse. Oya reka, mwa bantu, mumeze mubyihorere. Dore baretse. Namukubita. Yego. Namukubita, nafata inkoni nkamucira aramutse ajya ashatse akiri muto cyane cyane. Wese ukorera ukiri mutoya. Oya, njyewe reka umugambi w'Imana ntawamenya. Wese umugambi w'Imana ubaye nk'uwawe. Oya Mana yanjye. Mana. Wowe ukunzi nagenda nkiri muto kujya kure. Oya mwa bantu, ariko gushaka ukiri muto ni byiza, ariko nanone uri kumva. Uti gushaka ukiri muto ni byiza, ariko nanone urabyumva ko ntawe utinya ishyamba adafite icyo bahuriyemo naryo. Ngira ngo urimo urabyumva neza cyane. Hano yari arimo aca amarenga ko hari ibyo yahuriyemo byanze bikunze neza, kubera ko murabyumva, iyo wahiriwe ubundi, iyo ugiye mu rugo ugahirwa cyangwa mu bintu byose, wifuriza n'umuvandimwe wawe ko yazahirwa nkawe. Ariko ngira ngo murimo murabyumva nyine ko hano yacaga amarenga y'uko bitameze neza mu rugo. Twihuse cyane rero, ni ubutumwa yatangaje avuga ko ntabwo mbayeho neza, ubuzima ndimo sibwo nagakwiye kuba ndimo, nahisemo nabi, nta mugabo uzongera kumbeshya, uwo nzongera kubana nawe cyangwa uwo tuzabana wundi nzabanza nshishoze, mbanze mwige neza. Ngira ngo murabyumva neza cyane ko uretse impapuro zibyemeza ko batandukanye, Vestine we yamaze kwidekarara. Ndagira ngo mbahe ubu butumwa namwe mubwisomere. Avuga ko kubaho atabayeho neza nyine, ibyo yashakaga mu rugo atari byo yabonye, ari umugambi w'Imana, wenda ari ukugira ngo imbere bizagende neza. Kandi yavuze ko ashaka gutangira ubuzima bushya kugira nyine ngo abanze atuze, noneho umugabo bazabana azabanza mwige neza, areke guhubuka. Ese ikosa twarishyira kuri nde? Twarishyira kuri Irene Murindahabi nk'uwamumanagingaga, cyangwa twarishyira kuri we nyine utarabanje no gushishoza? Ngira ngo nagiye mbona nta message nyinshi muri comment z'abantu bavuga ko umugabo wa Vestina mutamukunda. Byagiye bihwihwiswa cyane, none byavuzwe n'Umunyarwanda riratashye. Ubwo rero reka mbasigiremo ubutumwa Vestina yashyize ku rukuta rwe, noneho buri wese ararwisomera agiriye icyo akuramo. Ngewe rero reka mbashimire, tuzasubire muri videwo z'ubutaha, kandi ukomeze ukore subscribe kugira nyine tujye duhora tubana buri munsi. Ni uko nguko Vestina urushako ruramunaniye. Ngaho soma ubu butumwa bwa Vestina, ngewe ubwo turi kumwe, bye. But hope is whispering in your ear. You're strong.